Kugeza ryari? Tekereza niba uzatakaza amahoro kugeza igihe ibintu bibuze amahoro bizashirira mu isi, kandi ntibizigera bishira. Ariko gutunganywa, Imana igutunganya, Imana ikunoza, Imana ikwigisha, ugera igihe ugatunga amahoro, kandi ibintu byose bikuzengurutse byose byose bibujije amahoro. Uru rugendo ni urugendo rurerure, tugenda dushobora buhoro buhoro. Hari igihe wayatakaza ku kwezi kugashira, ukagera igihe noneho ukaba ushobora byibuza, ukagerageza ukavuga uti: "Noneho ni icyumweru kimwe gusa nyatakaza aho," ukabivaho, bikagera ku munsi, ukavuga uti: "Iki kintu nahuye nacyo cyajyaga kimaza ukwezi naratakaje amahoro, noneho ni umunsi umwe nyatakaza, ku wa kabiri mba nayagaruye." Aho ukaharenga, ukagera igihe noneho uyatakaza isaha, naho ukaharenga, ukagera igihe uyatakaza iminota 30 yonyine, ugahita ugarura amahoro yawe, naho ukahatsinda, ukaharenga, ukageza igihe utakiyatakaza. Aho niyo Imana yifuza ko tugera. Ni urugendo, kandi Imana ntabwo ikureka, irakomeza kugutoza kugeza igihe uzabera umuntu ushyitse, kugeza igihe uzarangiza urugendo rwawe hano mu isi. No kwihangana, niba hari ikintu kigora ni ukwihangana. Dusabwa kwihangana se ryari? Iyo twahuye n'ibintu nyine bitugoye, bidusaba kutihangana, ibyo bindi bitujegeje ku buryo kwihangana kudushiramo. Ariko kwihangana kugira ngo ukuze nk'imbuto nyine, ni uko wakubwe, ni uko wateguwe, ni uko watyajwe, Imana igushakamo ko waba igikoresho kizima. Rero Imana izemera ko ugeragezwa kugira ngo ugwize kwihangana, kugira neza ni uko nguko, ingeso nziza, gukiranuka, kugwa neza no kwirinda. Bimeze bityo ngo nta mategeko abihari. Imbuto zose z'Umwuka Wera ziva mu kugeragezwa tugatsinda. Nongere nkubwire ngo umuntu uzasanga afite imbuto kandi igihe kirekire, uzamenye ngo umuntu yatsinze ibigeragezo byinshi, kuko ntabwo Kristo yifuza ko tuzera igihe gitoya. Uzi ko yifuza ko imbuto zacu zigumaho? Tekereza guhorana ibyishimo kandi nta bintu bikunejeje. Tekereza guhorana amahoro kandi nta bintu biguhesheje amahoro. Tekereza kubasha kwihangana iteka kandi abantu bahora bakujomba, bakujomba, bakugerageza, ukabigumana. Kristo wifuza ko imbuto zacu zigumaho. Yarabivuze muri Yohana 15:16 ngo: "Si mwe mwantoranyije, ahubwo ni jye wabatoranyije, kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye akibahe." Kugira ngo imbuto zanyu zimareho amasaha makeya, kugira ngo imbuto zanyu zigumeho. Ariko uzi umuntu washoboye gukunda iteka? Uzi umuntu washoboye kugumana amahoro? Uzi umuntu washoboye gukomeza kwihangana? Uzi umuntu washoboye kugumana ubugwaneza ku bantu bose, ku bantu bose akagumana ubugwaneza, abamuhemukira, abamubabaza, harimo abo babana, harimo abakure, harimo abo basengana? Uzi kugumana ibyo bintu, imbuto zikagumaho? Ni uko uwo muntu aba yaratojwe n'Imana, akagenda anesha. Nongere nkubwire ngo umuntu uzasangana imbuto z'Umwuka Wera igihe kirekire, uzamenye uti: "Uyu muntu yarwanya intambara nyinshi, izizwi n'izitazwi, ariko yagiye agira ubutsinzi." Umuntu wese Kristo ni uko nguko amushaka. Mu rwandiko rwa Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4, ngo: "Bene Data," ijambo riratangaje, "mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe." Ngaho tekereza, byaba ibyishimo se gute? Ariko Umwuka Wera, impamvu yemera ko byitwa ibyishimo ni uko aba azi wowe uzasohokamo kuzaza uboneye, utunganijwe, urushijeho kurabagirana. Ngo: "Mwemere yuko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu," ninde ugerageza kwizera? Ni Imana. "Mumenye yuko kugerageza ko kwizera kwanyu gutera kwihangana." Ni ukuvuga ngo imbuto yo kwihangana isoromwa mu mwanya, imera mu mwanya wo kugeragezwa. "Mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse, mutabuzeho na gato." Uzi ko hari ikibazo kigutinzeho, atari uko Imana itumvise gusenga, ahubwo irashaka ibi ngibi: "Mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse, mutabuzeho na gato." Mumenye ko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Imana ikemera ko umugabo wawe adakizwa, ikemera ko umugore wawe adakizwa, ikemera ko hari ikintu cyanga kikanga pe, kikamara imyaka, kikamara 2, kikamara 3, ariko Imana ishaka ko utunganywa kugira ngo kwihangana gusohoze umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse, mutabuzeho na gatoya. Hari igihe umuntu yibaza ngo: "Ariko ngiye ngo nkomeje urugendo, nta kibazo nagiranye n'Imana." Iyo Imana utakiyizeye nyine, uba waratakaje kwizera. Hari umuntu ubanye n'Imana avuga ati: "Mba sinzayivaho, nta kundi nabigenza, yanje kunsubiza," ariko warabihiwe hagati mu rugendo. Ni ukuvuga ngo kwihangana ntabwo kwashohoje umurimo wako, ntabwo kwagutunganije, kuko warabihiwe, wananiwe gukomeza kwizera Imana. Twananiwe gukomeza kwizera Imana, turabihiwe hagati mu rugendo. Imana irifuza yuko ukomeza kuyizera, urugendo ukarukomeza ufite amahoro no kwihangana, utacogoye. Imana ijya yemera ko ibi bintu bigera ku bakiranutsi. Imana yacu tugirire neza. Nanone mu rwandiko rwa mbere rwa Petero, igice cya mbere, umurongo wa 6 kugeza ku wa 7, haravuga ngo: "Nicyo gituma mwishima." Nubwo ahari mukwiriye kumara igihe gito mubabazwa n'ibibagerageza byinshi, kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi. Ninde upima kwizera kwawe? Ni Uwiteka. Ninde wemera kugeragezwa? Ni Uwiteka. Gusa ntazakugerageza ibirenze ibyo wabasha kwihanganira, ibyo ngibyo turabizi. Kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi. Wari uzi ko abantu bashobora kuba muri Kirisito Yesu neza bakabishobora? Kwizera kwabo kwaratyajwe, kuragenda kurabengerana kugeza igihe kugaragara ko kurusha izahabu igiciro cyinshi. Ngo kandi izahabu nubwo ishira igeragereshwa umuriro, kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari uk'ukuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kirisito azahishurwa. Kwizera kwawe kwagiye kurabagirana kuzaguhesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro igihe Kirisito azahishurwa. Imana yemera ibyo bintu byose kugira ngo umwanzi naguteza intambara atazakubasha. Nanone mu Byahishuwe 3:19 avuga ngo: "Abo nkunda bose ndabacyaha, nkabahana ibihano, nuko rero gira umwete wihane." Ntabwo Imana ibi bintu bikorana urukundo, nako ibikorana kuko ikwanga, ibikorana urukundo. Iragukunda bihambaye, ikwitayeho, ntiyifuza ko umwanzi yazagushobora. Niyo mpamvu itoza, ni nko kuba muri entraînement. Ni ukuvuga ngo umuntu arimo aritoza, bariya bakina boxe wenda, arimo aritoza, aritoza, aritoza kugira ngo nagenda hariya azatsinde. Niko Imana itoza amaboko yacu kugira ngo nitujya mu kibuga cyo guhangana na Satani, kuko Satani we ari ku isi arazerera, aragushaka, aratubuza amahoro, kugira ngo nijya ku kibuga cyo guhangana na Satani nzatsinde. Ni nk'abasirikare bafite abayobozi beza. Ntabwo waba uzi ko hari urugamba ruri imbere ngo umusirikare babwiye ngo: "Nimwiryamire, ndabakunda, nimwinywere amata, nimwirire ibigori, mwiryamire, mwikinire amakarita, mwemerere neza." Oya, umusirikare uzi icyo ashaka, umuyobozi wa gisirikare uzi icyo ashaka, azatoza abasirikare be kuko azi ko imbere hashobora kuba urugamba, umwanzi azatera atunguranye. Reka kwihangana gusohoza umurimo wako, kwizera kugwirire muri wowe, uba umuntu utsinda, uba umuntu ubishobora. Ongera weguke, ongera wiyegure, wikomeze, ukomeze urugendo, uvuge uti: "Ibintu bimbaho Imana irabizi. Nakoze icyo nasabwaga gukora, narasenze, naritunganyije, nasabye Imana imbabazi. Niba rero uruhare rwanjye nararukoze, ndimo natozwa n'Imana, irimo iratoza amaboko yanjye. Reka ntegereze, kandi ntegereze ntapfuye, ntegereze mfite ibyiringiro, nkomeje kwizera Imana yanjye." Imana yacu tugire neza. Umwanditsi wa Zaburi 119.